ariko mama giho karame urabona ukuntu umukobwa wacu amaze kuba inkumi atabinkumise uziko se amaze kugira imyaka 15 none se buriya ujye wibuka kumuganiriza kubijyanye n'ubuzima bw'imyororokere reka ubu se nabamuganiriza mu biki mu mashuri se ntibabyigisha ariko mama giho mugihozo ubu se ubona rindi ufite uruhare rukomeye ku mwana kurenza ababyeyi bamubyaye uyu mwana n'ukuri akeneye amakuru ahagije kubijyanye n'ubuzima bw'imyororokere Buzi ko ari ibyo koko dore ko namusaza wamaze kuba ingimbi Mubyeyi ganiriza abana ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere kugira ngo berinde kugwa mu bishuko byangize ejo hazaza habo kandi aribo mbaraga z'igihugu Kurikirana ikiganiro inzira y'amakobwa gitambuka kuri Radio Flash FM buri cyumweru guhera isa 7 n'igice kugera isa 8 Ereka tukwifurize kugira icyumweru cyiza ukurikiye Radio Flash FM tukwifurize gukomeza kunogerwa n'ibiganiro byacu uko bisanzwe buri cyumweru rero tuganira kuri byinshi bitandukanye ariko kandi tukibanda kubigendanye n'ubuzima bw'imyororokere cyane ko tuzi neza ku buzima bw'imyororokere ari we muntu ikiranga umuntu nuko ubuzima bw'imyororokere bwo buhagaze neza tugwaye ikaze rero aho uherereye hose muri iki kiganiro cy'inzira y'amakobwa nitwa Fani Umutoni wase ndi kumwe n'abatumirwa batandukanye ariko reka mbanze nakere Daniel wiriwe neza Mwiriwe neza Namahoro Namahoro turashimye cyane Cyumweru cyagenze gite Cyagenze neza turashimye Imana kandi twizere ko nabakurikiye flash byagenze neza Aha uyu munsi mudutegura ibintu byinshi ariko ngiye mfite ibibazo byinshi nifuza kuza kukubaza Reka mbanze mbageze hisanganyamatsiko yacu uyu munsi ariko nayibonye intera gutekereza byinshi niyo mpamvu nanjye nateguye kuza kubariza abadukurikiye ibibazo byinshi kandi nkabanavuga ngo mwazi igihe cyane cyane kureba kubigere n'ubuzima bw'imyororokere ndetse no kubivugaho wabanza ukatubwiraho gato ku ntego y'inzira y'amakobwa yego murakoze cyane inzira y'amakobwa ni umuryango utegamiye kuri leta ariko nawe ufatanya na leta birumvikana ni umuryango ukora kubijyanye no kwigisha gutanga amakuru yuzuye ndetse no kwimakaza umuco w'ibiganiro hagati y'ababyeyi n'abana cyangwa se n'urubyiruko muri rusange ibintu byose bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere aha rero tunagaruka by'umwihariko kurwanya inda ziterwa abangavu cyangwa se zidateganyijwe cyane cyane ko binasiga ingaruka nyinshi cyane ku bana ndetse no ku muryango ibyo byose twajya tubigaruka kugira ngo turebe ko izo ngaruka zagabanuka cyangwa se n'ibyo bibazo byagabanuka niko bimeze umugisha cyane wo kwakira umubyeyi hano kuri mikro za Radio Flash FM erekana we tumwakira banza dusuhuze wiriwe neza mwiriwe namahoro yego namahoro turakwakire kuri mikro za Radio Flash murakoze cyane watangira twibwira amazina yanjye ni Minyone Rwagihuta aha yego nkaba ndi umubyeyi tuguhaye ikaze nk'umubyeyi murakoze turi mu kiganiro cy'inzira y'amakobwa aho tugenda tuvuga byinshi bitandukanye ariko uyu munsi insanganyamatsiko ije ibaza ikintu cy'ingenzi kuko ije ivuga iti ingorane imibereho mibi kubanga vuba byaye inda zitateganyijwe ndetse no kubana babo ni ingorane n'imibereho mibi kuri babangavu babyaye inda zitateganyijwe ndetse no kuri babana babo babyara Dani binteye kwifuza kuhita nkubaza kino kibazo kugira ngo n'abadukurikiye abashe kuba bakumva ndetse nabo baze kugenda banatubwira byinshi bitandukanye nkabaza Dani se bihangayikishije ku kihe kigero kubwo imibereho n'ubuzima bugoye abangavu nabo babyaye barimo barahura nabo barimo baragenda bahura nabyo muri iyi minsi murakoze cyane usibye ko atari nabo bihangayikishije gusa ahubwo ibyo bintu bita bifata ku bice byose yaba mu muryango yaba igihugu ndetse n'ejo hazaza haba ku abo bana n'igihugu nacyo kikira hazaharira twibukiranye ko twabwiye ko mu ibarura ryakozwe nuko muri 2021 hagaragaye abangavu 2023 batwaye inda zitateganyijwe kandi muri abo bana bose ubwo ntago bashyize imibare yose ahagaragara kuko hari nabo batarabitangaje n'uko tukiri mu muco ko hariho guhisha ibyo bintu abo bana rero mbere na mbere ubuzima bwabo bwarangiritse cyane ikizere cyabo cyarangiritse ejo hazaza habo harangiritse tuvuge se ku muryango umuryango wahuye n'ibibazo hayisazamo amakimbirane aho usanga umwana n'umubyeyi we iyo bigenze gutyo umubyeyi ahita ashyiraho imbago akavuga ngo ubwo nawe ugiye kwimenya nyine urakuze cyane ku gihugu mwibuke ko turi mu gihugu turi guhangana n'ubwiyongere bw'abaturage
sibyo gusa kandi ese ababyeyi bazaza bazabahaye nimba abana babangavu biri gutangira kuri bo mu byukuri navuga ko bihangayikishije ku kigero gitebwo bakiri hejuru kandi kuri buri wese agomba guhangayikishwa nabyo atari no kuri aba bana bonyine ubwabo aha turarebera hamwe ingorane n'imibereho mibi kuri babangavu babyaye inda zitateganyijwe ndetse n'ababana babo babyara hari ingaruka zikomeye ari wa mwana w'umukobwa watwaye inda itateganyijwe agira ndetse hakaza n'izindi ngorane zikoma zigenda zigera kuri wa mwana ndagira ngo nkawe nk'umubyeyi wumvise igise uzikurera ukuntu bivuna ugerageze kutwinjiza mu mubabaro wa mwana wabyaye inda itateganyijwe n'inzira igoye agenda anyuramo byibura utwinjize gake muri wa mubabano ndetse nakomoze cyane ku byo agenda ahura nabyo yego murakoze cyane icyo kibazo muri mumbaza cyane ko usibye no kuba ndi umubyeyi uyu munsi nanjye ndi umwe muri abo bana bagizweho ingaruka no kuba naravutse ndi muri izanda zitateganyijwe ukuri yego ubwo naragenda avuga ibyonzi ndavuga ubuzima naciyemo ndavuga ibyambayeho nibikomere mu mwanya kugira ngo nje kubandi yego namahire kuko n'ubuzima bwanjye nokuri no kuvuga ngo havamo ibibazo ibikomere yaba ari kuri uwo mubyeyi mama yambye afite 15 urumva ko nawe afite ibintu byinshi yanyuzemo bituma umuryango basa nkaho bamukura muri karitsiye kugira ngo atabe igisebo cyane n'umwana twite ari igisebo urumva ko butarateganyijwe rero uzanye n'uri ikibazo ni igikomere ni bibazo ari uwo mwana ari uwo mubyeyi cyane cyane ku mwana umwana wakura afite ingingi mira cyangwa se ubwigunge bwo kumva ko atari umwana nk'abandi byo kumva ko yavutse adakenewe benshi bari yahura abandi banwe ibiyobyabwenge no kuvuga ngo rero nkanje aho ngeze uyu munsi nshimira Imana ko yabanye nanjye ariko ntekereza cyane no kubandi bafite ibyo bibazo no kuvuga ngo rero ari uwo mubyeyi ugiye guhishwa agahiya kugira ngo kuko abandi baravuka bakavuza impundu bagahembwa muri iyi minsi bo bahabwa indabyo bagahabwa urumva we rero hari icyo atabona n'umwana ntibapfa kumwerekana baramuhisha kuko aba ari ikizira aba yaje ari ikizira urumva rero umubyeyi arwana n'intambara abenshi ari igihe babajugunya abagize ubutwari bakabagumana bakarwana nabo bagasonza ariko ari uwo mubyeyi afite igikomere arababaye ari uwo mwana ukuriye muri ubwo buzima nawe akurayo yibaza impamvu kuki kubera iki gihewe bimeze gutya kuki gihewe navutse gutya cyane nko mu gihe cyanjye ho twasaga n'abakina n'abandi bana bakatwita rya zina rindi yego ikinyendaro ikinyendaro cyero bajyaga bajya ngo kubajugunya muri rubyiro na ba nyina urumva n'ubuzima hanze hangaha abantu bafite abana bafite ababyeyi babyaye muri ubwo buryo bakira abana hari ababa barafashwe ku ngufu hari n'ababa barakubaganye ariko ubushake bwabo ariko ingaruka zose ziba zimwe ingaruka ziba ari zimwe urakoze cyane Mignone n'ubundi uri buze kumfasha kunsubiza ku kabazo kandi kumwihariko noneho gutabwa kwabo babyeyi babyaye bakira abana bigira izihe ingaruka kuri bo ku muryango ndetse n'igihugu ingaruka bigira hari abatabwa gutyo yamara gutabwa agafata umwanzuro wo kujya kuba ikirara sinzi niba ndo mbisobanura neza akabikirara uyu munsi akagenda akaryamana n'uyu ejo akaryamana n'uyu nako mu mutwe abayahindutse ikindi kintu akamera nk'uwihebye ntacyo garura ntacyo ndamira byararangiye cyane hari igihe uwo baba barabyaranye aba yaramuhemukiye noneho agahita avuga ati ubundi ndaramira iki ari mu muryango ntacyo maze ubundi igihugu cyo naba nkimariye iki ko nabyaye n'ubundi nkabyara mu buryo buntunguye nkaba mpindutse igitutsi agahitamo kubikirara agahitamo kuba indaya agahitamo kunywa urumogi agahitamo gusinda nibo benshi uzasanga mu mihanda bameze nk'abasazi ndetse na wa mwana abyaye nawe akamukurikiza yego n'umwana abyaye aramukurikiza
ugasanga nawe ntaburere ibyanze bikunze abafite nta muntu utanga icyadafite ntabwo wangaburira ibyo utabanje kumva buryo nuko uvuga ngo rero urukundo iyo hawe urukundo nawe urarutanga bivuze ngo babana bavuka kuri ya miryango nabo bahura na souffrance bahura nibikomere nk'iby'ababyeyi babo kuko barabisangiye akimutwite yanavuka bakaguma bakabisangira ntazamusekera kuko nishimye ntazamwishimira kuko nawe ntago ufite abamwishimiye ni ngorane zikomeye cyane rwose ntabwo byoroshye ariko kandi nk'ababyeyi birashoboka yuko hagira ikintu gikorwa hakiri kare nibyo deni nyemerano ngire mbaze eminyoni none ugira inama utanga umpera aba babyeyi birengagije abo babyaye muri buriya buryo butateganyijwe umwana akagerwaho n'ingorane wenda no kuba yaratandukiriye akaba yatwara itateganyijwe wenda byanaturutse ku mubyeyi kubera iki hari amakuru atahaye babana hari amakuru wa mwana watwaye itateganyijwe atigize ahabwa n'umubyeyi ahabwa n'ikigo aho yigaga ahabwa n'inshuti ze zishaka kumuprofita nawe ya makuru bari yagendera wa mwana atwara inda bitewe n'uko hari amakuru atafite gira ikintu ubwira aba babyeyi ababyeyi ikintu nababwira hari ukuntu ababyeyi bafite ibintu byo kuvuga ngo ni umuco ngo ntabwo ngo ya ngo yatinyuka kwicaza umwana ngo amubwire ngo yango naba ngo ngo nabandiho mwinjiza ahubwo buriho umwica ni ukuvuga ngo mwicaze kuko ibyo uruho muhisha nibyo ari hagenda satira kandi aragenda ahabwa andi makuru mabi apfuye amwinjiza mu bindi bintu bizamugiraho ingaruka kandi byanze bikunze nawe mubyeyi bikugiraho igisebo kuko utigeze umubwira bimubwira wenda kunanira ariko waramubwiye abirengeho ariko waramusobanuriye waramuganirije nabagira inama nkavuga ngo iki gihe izo nda zitateganyijwe ziro ziraba nyinshi cyane birakabije birarenze abo bana bavuka gutyo bamaze kuba benshi cyane ku buryo nababwira ngo nibagerageze begera abana babo babakobwa nk'ubu mfite umwana mutoya w'umukobwa ariko sintinya kumwicaza ndamwicaza nkamubwira nkamubwira ubuzima naciyemo nkamubwira n'ubuzima mama yaciyemo ajya kumbyara kamusangiza experience kamusangiza nkamubwira nti rero gutya iyo unyuze ahabigenda gutya birasaba ko wowe rero ariwe jyewe sinzakurinda ahubwo wowe ku giti cyawe ugomba kwirinda ukifatira imyanzuro bivuze ngo rero ababyeyi badukurikiye bagerageze bicarane n'abana babaganirize babagira inshuti ubundi ikintu nabonye umwana nuko umugira inshuti mukaganira bya bindi by'ubukakare no gushaka kuba umubyeyi uri hejuru cyane oya tukabishyira hasi umwana tukamugira inshuti tukaganira ni nabwo dutega amatwi akatwumva numva rero nicyo nabagiraho inama hanyuma kandi ndabizi neza yuko bizagenda neza ngaho rero abangavu bari muri izo ngaruka urabagira izihe nama hari babangavu bari muri za ngaruka zo kuba baratereranwe n'imiryango bari bonyine barihebye barigunze gira inama ubagirira kuri za ngaruka noneho nunarangiza unagira inama urubyiruko kuri imyitwarire igenda igaragara muri iki gihe murakoze cyane icyo nabagiraho inama nababwira abamaze guhura n'izo ngaruka bakaba bazirimo namubwira ngo kwanza nabanze yiyakire nabanze yiyakire muri we yumve ko ari uw'agaciro nubwo ibyo byamubayeho yikunde kuko nyuma y'uko ibyo bintu byabaye hari ubundi buzima imbere hanyuma namara kwikunda akunde n'uwo afite amukunde amuteteshe ntiyumve amagambo bamwise ngo bavuge ngo nicyo nawe ngo amwite icyo ngo yumve ko uwo nguwo afite ari ugiye kumuteza ibibazo ahubwo amwatura avuga ngo uri igisubizo cyanjye rwose namara kumwatura ko ari igisubizo cye akamukunda akamutetesha bya bindi byose bizarangira kandi n'inzira yo kugira ngo ajye mu bibi ntabwo azaba akigiyemo ahubwo azaba afite intego avuga ngo nubwo byambayeho ariko ndabizi yuko bishoboka ko ejo nanjye nzagira urugo kandi nkaba umumama w'abandi nkicara nanjye nkicara mu rugo ibyo byerengero namara kubigira nta wundi uzaza kubimuteramo ahubwo we ku giti cye ni we ugomba kumaramaza akiha agaciro
akikunda akamenya uwariwe akamenya muri make ko nubwo ibyo byamubayeho ntabwo ari ngombwa yuko avuga ku buzima burangiye igikuba n'icyacitse ubuzima burakomeza ntacyabaye nubwo ubabara ntaguza babari iteka ryose cyane hari igihe cy'umubabaro igihe kikagera ibyishimo bikaboneka nta mpamvu yo kwiyanga muri make ndifuza ariko ukiri naho ngaho ugira inama turimo turaganira kubangavu n'ingimbi uyu munsi hari abana b'ingimbi bamaze gukomereka kubera ko nawe yatenda akiyubaka ugatera ndabiga muri secondaire mu wa gatano uracyasaba amafaranga mu rugo uracyagurirwa inkweto no mu rugo ugiye muri zangeso ni rwa rubyiruko ruri hanze hanga rwumva ko ibintu biryoshye ari ugusambana no kunywa inzoga urukundo ari ugusambana ndifuza kubagira inama inama nshaka kubagira iyo ngeze aho ngaho mpafatira umwanya cyane cyane impamvu ibi ni ibintu nge byagiye bimbaho no muri iyo myaka hari ukuntu umwana w'umusore aza akaza kukudraga yego akaza mu byukuri nta gahunda afite n'umunyeshuri ntazi icyo ashaka njya nkunda kubwira abantu ngo data yateye inda mama bose ari abanyeshuri nta gahunda bari bafite yo kubana y'urukundo rwo kuvuga ngo bagiye kujya mu rugo rero ikintu nshobora kubwira ingimbi nababwira ngo reka kwinjira mu rukundo rudashoboka mu rwego rwo kugira ngo uzahore wicuza ibyo wakoze kandi utabifitiye ubushobozi kwihangana birashoboka ntabwo urukundo ari ukuryamana ntabwo urukundo ari guhita ubwira umukobwa ngo tugiye kuri umubiri ushobora kukurya nibyo ariko kandi umubiri nawe ukawutegeka navuga ngo rero bakwihangana hakugira ngo akore iryo kosa azahora yicuza ubuzima bwe bwose yakwihangana akifata agategereza igihe yego gutegereza igihe cyanyacyo gukoreraho imibonano mpuzabitsina niko bimeze turi mu kiganiro aho turi kuganira ku buzima bw'imyororokere turi kumwe na mama Mignon Rwagihuta ndetse na Dani bagenda badufasha gusobanura no gusobanukirwa neza ibigendanye n'ingorane n'ibibazo biri guhura n'abangavu n'ingimbi nk'abaza Dani nuruhe ruhari inzira y'amakobwa nuruhe ruhari cyangwa se uruhare mufite rurangana iki kugira ngo mubashe kuba mwahangana n'izo ngaruka zihangayikishe igihugu cy'u Rwanda ndetse muritegura mute guhangana n'izo nda zitateganyijwe uraza no gusoza umbwira n'iki muri gusaba leta murakoze cyane nigeze kubabwira ko ku bantu babaye nko mu cyaro iyo hagaga nk'ibyago nk'abantu bakaza gutera hakagomba ko bavuze induru batabaza umuntu umwe ashobora kumva nk'induru y'umuntu umwe nk'umugabo akisinzirira ntabyuke ariko zamaze kuva nyinshi cyane induru zabaye nyinshi barahagurukaga natwe rero dufite reka tuvuge ko dufite nk'agace gato ko kuvuza induru dutabariza abo bangavu bari guterwa zitateganyijwe nk'umuryango inzira y'amakobwa ntabwo twaza ngo tumareho ibibazo byose cyatubirangize ariko dufite umusanzu by'umwihariko kubera iki tutakwimakaza umuco w'ibiganiro hagati y'ababyeyi n'abana umubyeyi yabazi ngo aragana n'umwana we hirye yo kumuhereza amafaranga yo kujya ku ishuri yo kumugura umwenda mwiza yo kumusohokana yo kujya kumuhigira ibyarya yego turi mu gihe kiguzi cy'ubuzima kiri hejuru nk'uko nabivuze ariko ukeneye no kumuba hafi ku buryo bw'amarangamutima rero twebwe ni ijwi turi kuvuga dukangurira ababyeyi nanone abana turi mu gihe kigezeho ikoranabuhanga riteye imbere so turajya kuri social media turajya mu bitangazamakuru ntago hari amabwiriza y'ibihugu byose kugira ngo twirinde ibyo niko bijya hanze tudashaka ibintu byagiye ku mugaragaro yabaye communication amasisi yose nka YouTube ni urugo rw'isi yose umwana aragisesinga ibyo ashaka za pornography nabwiye ukuntu Google igaragaza ko muri search cyangwa se abantu bashakisha pornography zihari nka 30% z'ibintu bishakishwa kuri Google z'ibindi bintu byose so rero twaje kugira ngo tunatangize iyo gahunda ikoranabuhanga ni gute twashyira amakuru meza y'ubuzima bw'imyororokere basi umwana wazajya gushakisha nubwo huzuye ibibi byinshi ariko akazasangwa n'ibyo byiza byinshi turi kubikorera muri sisiteme mu buryo ki babona amakuru inyigisho zumvikana kandi zihagije ku buzima bw'imyororokere binaciye mu mbuga nkoranyambaga rero ari nako tunagenda mu madini n'amatorero cyangwa se mu miryango itegamiye kuri leta cyangwa se no mu nka leta tukabafatanya ibikorwa bayo nko mu karere cyangwa se igitifu ku murenge ushobora kuduhamagara tukabana tukigisha urubyiruko rwawe tukabahugura abangavu tukababwira
ndetse no mu bigo by'amashuri. Nicyo numva twagurukira rimwe, ariko ibyo ntago twabikora twenyine, namwe babyeyi nimwe mufite uruhare rwa mbere, ndetse namwe abana nabo ndabagarukaho. Ntabwo mu byukuri dushobora kuvuga ngo ibintu byose bone ishyashya. Abana mufite inshingano zo kumvira ababyeyi banyu, cyangwa na ukamubaza rega kubera icyo umugabo yagutereta cyangwa yagusaba uvuye ku ishuri cyangwa amafaranga, kubera icyo ubyihererana ubunubibwira umubyeyi wawe, kubera iki se wemera ko umukoreye umuntu mpuzabitsina n'uwo musore mugenzi wawe? Ibyo bintu wabajije amakuru abwiye mama wawe, wamubwiye ko muri kukwambura se cyangwa uri kuderanje kwiyenzaho? Mama Mignonne abivuze neza, akubwiye ko ababyeyi bashakanye bamubyaye bakiri ku ishuri. Ibyo mu bigo by'amashuri biriyo. Aho rero niho dushaka kwinjira tukajya gutanga amakuru ze mu byuko no kuvugisha ukuri mu madini n'amatorero. Ahantu hose dufite ahantu dusengera, umupasiteri utumva cyangwa se n'umuntu w'itorero runaka cyangwa idini runaka, kora imibare ujya kure, reba mu rusengero rwawe cyangwa usengera cyangwa ngo mu musigiti urebe abana b'abakobwa batwarinda aho ngaho. Ni ibintu biteye agahinda. Rero duhagurukira icyarimwe. Ikintu usaba leta ni imikoranire. Yego, ni imikoranire. Nk'uko turashimira nka Radio Flash ko twakoranye imikoranire yo kuza kuvuga ijwi rirangura rigera kure. Mu by'ukuri birasaba ubushobozi bwinshi kugera ku bana cyangwa se n'ibyo gushyira mu ikoranabuhanga. Ryo dukeneye ko leta iduha abo bantu tubigishe, ari nako hagize n'izindi mbaraga ziboneka dufatikanye. Urakoze cyane. Wowe dukurikiye turi kugana ku musozo, ariko ntabwo twasoza ntabajije mama Mignonne. Noneho uri buze kwihangana utubwire kuri iki kintu. Urabona we hakorwa iki nk'umubyeyi wasogongeye kuri cya gikombe cyo kuvuka muri wa muryango utishimye, utisanzuye? Ubona hakorwa iki kugira ngo noneho habeho gukumira cyangwa se ni iki kintu ubona gisigaye? Hari ibyakozwe ariko hari n'ibisigaye. Ese ubona hakenewe iki cyihutirwa kugira ngo babangavu bacu nazangimbi tubarinde kuzasogongera kuri cya gikombe cy'umubabaro? Murakoze cyane. Ikintu numva cyakorwa cyane, hariho abana b'abakobwa bashukishwa ibintu, agashukishwa wenda bitewe n'ukuntu waba ari abakene mu buzima bwo mu rugo bitameze neza, hanyuma agahura n'umuntu umubonye w'umugabo cyangwa se w'umusore akamushukisha amafaranga, kumusohokana, kumugurira utuntu n'utundi. Nasabaga cyane cyane abantu baba papa bakuru bajya bakunda gukora ibyo bintu, agafata nk'umwana abyaye akaba akamusohokana, akamukura mu bigo by'amashuri, akaba akamujyana ahantu kugira ngo amunezeze, ariko ariho yangiza ubuzima bwe. Numva hafatwa ingamba z'abo bantu bubwabo nabo ubwabo bakire bakavuga nibo bangije igihugu, bakigaya nibo babasenye igihugu, nibo bangije urubyiruko, nibo batumye abasore muri iki gihe ajya gushaka umwana w'umukobwa agasanga atakiri umukobwa, agasanga byararangiye. Hanyuma namara gusaba abantu bakigaya, bo bagafata uwo mwanya bakavuga ati ibi bintu dukora ni ibiki. Hanyuma yamara gufata umwanzuro ku giti cye, igihugu kizagira amahoro. Hanyuma n'abana b'abakobwa, abana b'abakobwa nabo bakwiriye kwifatira imyanzuro. Navuga ngo kuba umukene ntabwo ari byo bituma ujya gusambana, kuba uri imfubyi ntabwo ari byo bituma ujya gusambana. Kuko mfite ingero nyinshi, nkanjye ngiye mvuga ibintu byambayeho. Nabayeho muri ubwo buzima ndi imfubyi, ntafite ahantu ho kuba, nari guhura n'abantu benshi banshuka bakampa ibyo ngibyo. Ariko muri njye nafashe umwanzuro, ndavuga ngo papa yambyaye ari umunyeshuri na mama ari umunyeshuri. Umwanzuro mfashe rero, nta muntu n'uyu n'umwe nshobora kuzemera urukundo rutari urwanyarwo, cyangwa se umuntu ngo aze ngatangira gukora kore atangira kubwira ngo uri mwiza. Yego, urakoze kuba umubwiye ko ari mwiza, ariko ubwo bwiza urashaka kubuganisha hehe? Abakobwa ndagira ngo abe ari bo bifatira imyanzuro. Afata umwanzuro, bora nta muntu ushobora kuguha agaciro. Agaciro ni ugomba kukiha ukakihesha, ufata umwanzuro uvuga ngo nubwo nkennye. Ndabyibuka najyaga nambara ijipo imwe yarabaye nk'irangamuntu, ariko nta cyatumaga n'ubundi ntagumana ubwo bwiza Imana yampaye, indangagaciro zanjye kugeza aho nubakiye. Bivuze ngo
ndinginga mpenda henda abana babakobwa abo byabayeho bihangane ariko abadukurikiranye bitarabaho nibambabarire bihangane bakomere bifate bareke kuyandarika yego birashoboka kuba uri umukene yego birashoboka kuba iwanyu rukinga barindwi niko bajye bavuga birashoboka abantu benshi babijyamo kubera ki waba ari abakene ibyo bakene batabibona agahura n'umushuka hari umwana w'umukobwa umwe tugeze kuganira ambwira uburyo ki iwaba ari abakene akubitana n'umuntu w'umugabo arangije aramujyana aramubwira ati ntukeneye ko nkwishyurira ishuri undi ati nkeneye kwiga okay nanjye mpa rero umwana agira ubwoba aratinya bwa mbere ngo bageze muri hotel umwana aramu akubita umugabo ku gikuta arirukanka urumva yari afite ubwoba hari abagabo bafite strategy zo gukurura akuruje ibyo afite arangije ikintu yamukoreye nyuma yaramugaruye arangije amugaruzi neza aramubwira terega humura sinkwa ntacyo nkora humura ariko birangira yamutakaje muri cyacyaha bivuze ngo urumva izo strategy nibazireke nibareke konona abana uwo mwana w'umukobwa urumva ko yaragerageje kwiyaka ariko nubwo ngo se ikibi nubundi yarakomeje amugendaho runono arahatiriza icyamusabye akakimuha kugeza ubwo umwana afata umwanzuro kuvuga ati umuntu ko amfitiye akamaro reka muhe abana b'abakobwa rero nabinginga mbasaba ngo ndabinginze nibihangane ntago bazapfa nibihangane inzira yabo ni nziza ejo habo ni heza nibamara kwifatira imyanzuro ndabizi neza ko bizagenda neza Mama Mignone urakoze amagambo yose uvuza nkoze ku mutima kandi nizere ko nabadukurikira hari ibintu byinshi bakuyemo ubwo yaba ababyeyi abangavu n'ingimbi nizere ko mukuyemo isomo rikomeye turi kumwe muri iki kiganiro hari ibazo byinshi mbona bigenda bigaruka ku ngaruka ese nizihe ngaruka haba ku bana babyaye ndetse n'ababyawe ku muryango ndetse n'igihugu nizihe ngaruka uri kugenda ubona zigenda zigaragara twibukiranye ko uwo mwana igihe cyose aho n'ibyo bibazo ubuzima bwe navuze ko busa naho itabuhagarara niba yigaga amashuri arahagarara niba yarafite ejo hazaza uri umubyeyi warabyaye abana kenshi barabazaga uzaba iki akubwira iki nazaba akubwira nzaba iki niki ariko zanzuzi zose zitazihagarara ikindi ntitwibagirwe ko imibereho y'uburyo bwiza burahagarara mu buryo bwa finance birahagarara usanga wa mwana yisaje kwihimbira urwe rugo rushyashya kuko nko muri interview twagiye dukora tuganira nabo harabo usanga barafashe icyemezo cyo kujya kwibana kubera ko batakibashe kubana n'abavandimwe babo ndetse n'ababyeyi babo aho umubyeyi akubwira ati nawe amaze gukura kandi mu by'ukuri yari umwana muto byo ntarabizi rero gutangira kujya kwihengekera ubuzima bwawe nawe ukiri umwana urero undi mwana ni kibazo gihangayishije kandi gikomeye cyane umuryango rero hahitaho iyo separation cyangwa se kugutandukana yego niba yari umwana mu mushiki w'abasaza bato ariyo mutoya basaza batangira kumumena saa bambwira nabi umwana agatangira guhangayika si ibyo gusa kujyanye n'ubuzima bwo mu mutwe umwana arangirika atakizere kejo hazaza yego no kujyanye n'ubuzima bw'imyororokere kubyara ukiri mutoya gutangira gukoresha imyanya ndangagitsina ukiri umwana ukiri mutoya ibyo byose bigenda biburuhererekane rw'ibintu bizagenda bikurikiraho bizaboroka cyangwa se bizangiza ejo hazaza uwo mwana uvuze kuri ejo hazaza ariko mise ntekereza ngo se ubundi abo bana nyuma yo guterwa inda nyuma y'amagambo mabi babwirwa babangavu erega ntago akomereka abangavu gusa nazangimbi zirakomereka ko niba umusore ateye umwana w'abandi nda nawe atari yubaka arangirika mu mutwe hari byinshi abatazi nawe abagifite ibyo agishakisha nkabona abaza se hazaza habo haba abana bateranye inda babangavu nazangimbi ahazaza habo haba hahereye ku kihe kigero mu by'ukuri nubwo tutavuga ngo byacitse cyangwa se n'umwana udukurikiye wahuye n'ikibazo cyo gutwara inda akiri mutoya cyangwa se n'uwo iyo ngimbi yateye inda akiri mutoya ntabwo twavuga ngo biracitse ubuzima burahagaze ariko mu by'ukuri ahazaza habo hari pourcentage zigabanukaho hari icyizere kigabanuka birumvikana niba yari ari mu ishuri twagiye tubona ingero z'abana
nko bakamutera nk'indayiga mu wa kane secondaire ishuri gatari hagarikiraho ngaho cyane nimba ari kintu agerageza kwiga gukora kizamuteza imbere bigeta bihagarikiraho ngaho nibyo yakoraga neza bikora nabi kwiyanga agatangira guta icyizere cy'ejo hazaza kandi guta icyizere bihoye no kujya mu biyo by'abwenge kujya mu nzoga n'itabi no kumva ko n'undi muntu wese uzaza musaba kuryama nazamwemerera ukavuga ati ntacyo nyiramira ubuzima bwarangiye. Ya ikindi kintu gihangayikishije nyine navuga nko kora bivuzeho akenshi uwo mwana uhuye n'ibyo bibazo nabandi bantu bose buriraho wibuke ko itajya muri situation yo kuba afite imibereho mibi icyambere ibyo kwitabwaho kwitaho kuri wa mwana ntabyo afite nk'amafaranga n'ibindi ikindi na ubwe ubuzima bwa kine kwitaho ntabyo afite bita binzira yo kujya kubisaba ahandi hantu cyane umuntu ashobora kumuprofita ari nk'u wenda umuntu afite indangagaciro nziza bambo barankurikiye akamuha amafaranga ariko amukurikiye ikindi kintu ni uzasanga umwana ashobora kubyara inda zitatenjwe inshuro ebyiri hari utwagiye tubona amaze kubyara nka gatatu yarahereye kuri imyaka 15 16 ukabasanga afite abana batatu afite imyaka 19 nuko rero mu byukuri aba yarabuze umuba hafi cyangwa se n'imibereho itunga ya wa mwana ndetse nawe ubwe muri rusange akajya kubya kandi hano yabona umwana arira yabuza amata yabuza igikoma umubwiye ati ndaguhimbira ugasanga ubuzima bwe ntagakiburebaho ahubwo arumva ari gutanga igitambo cy'umubiri we kugira ngo asove wa mwana ibi tugende tuvuga rero ni ibintu bifite ishingiro dufite aho dukura dufite ubuhamya bw'abantu batandukanye ariko nawe udukurikiye ubasha kuba watwandikira ubutumwa bwawe bugufi ukanakoresha WhatsApp ugaca kuri iyi nimero dukeneye kumenya byinshi bitandukanye kuri bwa buzima bw'imyororokere ebwanye ya makuru mudafitanye n'ubuzima bw'imyororokere kugira ngo dukomeze kugenda tubafasha andi kuciye kuri 0781 465 847 iyo nimero ucishaho ubutumwa bugufi uranahamagara nyuma y'ikiganiro ukavugana na Dani uturi kumwe akagenda gusobanura kuri byinshi ugenda wifuza kuba wamenye 0781 465 847 nawe utubwire byakugendekeye bite ese warabyakiriye mu gihe tugiye kwakira telefone Dani nyemerera twumve ubuhamya yego bwa bamwe mu bana muri babangavu ibi tuba tuvuga tujye no kuri tele tugashaka amakuru tukamenya amakuru ku buryo tunavuga ibintu runaka ariko kandi tunahagazeho ubuzima bw'imyororokere nubwo kubawa ni nayo mpamvu mu gihe wowe ubona hari bitagenda neza na ubugomba kwegera abajyanama mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ugafashwa kuko nta kintu na kimwe kiruta ubuzima bwawe kuko ni iyo identification yawe reka twumve gato ku buhamya tugaruke Bibazo byinshi nishakira igisubizo ndumukobwa ushoboye wiyesha agaciro inzira ya makobwa makobwa mu munota umwe imitsi itirega agahita ambwira ngo umutwe uri kunjye icyo nkeka ko ari ingaruka z'uburyo yaba yarakuriyemo n'uburyo namutwisemo ariko twigeze no kubiganiraho ndamubwira ntese noneho ko bidashoboka ko dushobora gukomezanya ubuzima umwana waramuteganyiriza iki icyo gihe nari namenye amakuru ko agiye kongera gushaka n'umwana kubugiye gushaka Sava ni byiza nta kibazo mbifitemo ariko noneho hari inshingano dufite nk'ababyeyi tugomba gufatanya anje arambwira ngo aho kugira ngo uzazukomeza umbaza ibintu byinshi byiza niba ubona ushobora gufata inshingano yo kureba umwana mukomezanye niba utabishoboye mu mpereze mujyane hari ikigo banyemereye kuba bamwakira bakamurera nawe iyo sharije kuveho ntararengaho ngaho ndabyibuka neza nkigera mu rugo mama ari kintu hari ijambo yambwiye yarambwiye ngo umva abana banjye narabareze uyu mwana we sinzigera muheka n'umunsi n'umwe maze kubunera inda ubwo urumva we icyo gihe nari mfite imyaka 16 urumva ko nari nkiri muto cyane ntitangaje ubwo naratwise keza ubu ndavuga nti se n'ubundi Kigali ntabwo wayiba mutwite nta mutenya mu rugo umusore ntago ari ukuvuga ko atari kumfasha njyewe icyo mbona cyo ni uko yatinye leta byahise biba ngombwa akambwira ngo ariko ubundi njyewe twamenyanye na runaka gute leta kuki ataba ariwe wayigutera
abatangiye kuvanga amadosiye ndibashije se uyu muhungu nje ubizi neza ko twabikoze ari we wa mbere tubikoze ubu ibi bintu yabimbwira nje numvishe mbaye nk'umusazi mu mutwe urabyumva amafaranga ahagije yo kuvuga ngo nitakunda kandi n'umubyeyi ntabwo yita ko nta muntu urayaguhaye ukigerayo ntabwo ugifashwe nk'inyana n'ubundi agufata nk'uwarumbye ariko mbere yo kubyara mu rugo mama yarambiye na basaza banjye ko bakuru banjye barashatse mbere yo kubyara nwite ntabwo nabaga mu rugo n'ubundi nabwo najyaga mu rugo nkabakaba rugo ndwara na basaza banjye unatwite bakajya bambwira ngo nsohoke ngo nsohokane ngo n'icyana mfite nyine nibwo nese ba mudugudu baje nyine nabwo bansubiza mu rugo nabwo bibuka nguko nkajya ndwana nabo umugabo duturanye abaravuze ninze mbe ndiwe nyine njya kubayo umujyanama w'ubuzima arongera aragaruka barambwiye ngo ntabwo wajya kubyarira mu rugo rw'undi muntu ngwino ugaruke mu rugo iwanyu nyine subirayo ndakomeza mba mu bwo buzima n'umwana wanjye nuko nyine niga guhingira amafaranga ufite imyaka 17 wari muri 15 ningira amafaranga ntangira kujya nkora ibiraka yewe ngira naho nzara yageze kunyica pe nkajya sana ibiraka mu bakire ubwo mama wagenda umwana yaragize igihe kingana iki mama agenda yaragize umwana yaraburaga nk'amezi abiri ngo yizuze umwaka yego ubwo ndagenda niga kujya mesera bakire basaba akazi gutyo bakamfasha amarazi nyine akwamiraho ngaho agenda gutyo amaze kugenda gutyo umwana ndakomeza ndamurira mu buzima abavandimwe banjye yarabaragije mwumve ko n'ubu kugeza isano uyu munota narenze naho mfata inzu yanjye kubera rwaserera ziri mu rugo yanteje abavandimwe n'imyiryane uwo mu buzima mbayemo bayemo mu buzima bwo kuba nahingira amafaranga bahoraga bambwira ngo ndi ikirumbo narabarumbiye abone tambacika nigarukira ikigari takwihigira ubwanje buzima nubwo nabwo kwifata birananira nanone nerinde uwo muyo yakari yakana uwo mwabyaranye nubundi arongera gutera indinda ya kabiri uravuze uti iwacu baragutotezaga bakubwira bati wahaye kirumbo nta nico kintu cyaguteye kuba wavuga uti kamve mu rugo iwacu ugende ibi tuba tuvuga rero imvugo niyo ngiro nina byiza yuko ubugomba kumenya bwa buzima bugoye bw'abangavu n'ingimbi babamo kugira ngo namenye ngo nicyo uri bubafashe n'ubuhe buvugizi ibakeneye turi mu kiganiro tuganire ku buzima bw'imyororokere icyo kiganiro rero kigezweho n'inzira y'amakobwa ugenda wumva byinshi bitandukanye muri iki kiganiro ndetse bitwumvaga n'ubuhamya bwa bamwe muri babangavu batewe inda zitateganyijwe bahuye na za ngorane twatangiye tuvuga turimo turarebera hamwe byinshi mu byo bagiye bahura nabyo kandi ugasanga n'uyu munsi byagiye bibaganisha mu nzira zitari nziza Daniel wumvise yuko hari n'uruhare ababyeyi bagira muri kwa gutoteza abana batwaye inda yego ese nkamwe nk'inzira y'amakobwa iyo mumaze kumenya nk'abo bana mu mwatanze umurongo wa telefone barabahamagara bakababwira ibitandukanye ese ikintu mukora niki murakoze cyane twe tukimara kubona ko icyo kibazo gihari kandi gihangayikishijwe mu byukuri twabaye nkaho duhuriza hamwe ijwi duhagurukira icyarimwe kugira ngo basi kubyaba abo byabayeho ni ukwihanganisha birumvikana ariko no gutabariza kujya imibereho yakomeza kwikiranwe ariko nanone babere urugero abandi haba turebe ikiri kubitera ku ruhande rw'ababyeyi ku ruhande rwa sosiyete nyarwanda kuko bari abana ntabwo wavuga ko ari ingimbi bagenzi babo batera inda cyane harimo abagabo bakuze bafite ingo zabo cyane batera inda abo bana rero kwari guhaguruka ngo tuvugire hamwe turebe hakorwa iki ahubwo ngera njye utana kubaza ngo harakorwa iki kugira ngo izo ngorane zigabanuke umuti urambye ukwiriye kuba wakwiriye kuba ari uwuhe mu gukumira no kugabanya za nda zitateganyijwe kubangavuna urubyiruko yego murakoze inzira y'amakobwa ikintu cya mbere nuko tushaka abana babangavu babanze kumenya agaciro kabo mu byukuri uburyo bwose twakoresha turashaka kumvisha umwana w'umwangavu n'ingimbi agaciro ke ndetse n'ubutunzi bumurimo bw'ejo hazaza uko hameze cyane cyane ni ngombwa kumenya ubuzima bw'imyororokere kandi neza cyane ni ngombwa kumenya ko
uko kuvuga kuza mu yororokere cyane no kubyigishaho byirengagijwe bitewe n'amateka y'umuco wacu nyarwanda none bitewe n'imyemerere ariko tukavanga igihe kirageze ko abantu bose bagurukira icyarimwe kuko tumaze kugera mu isi risansibure isi iteye imbere kandi si ijijutse cyane rero hatabaye amakuru no kwigishwa ngo umwana amenye agaciro ke amenye ubuzima bw'imyororokere amenye igitsina cye ni ryari kizakoreshwa igitsina cye kizaba gifite uwe mumaro ese bizagenda gute umunsi haba hajeho ibyo bibazo cyangwa se nabo bantu baje kumushuka azabyitwara mate kuko hari nabana babigwa mu byukuri atazi ibyari byo cyane bazakubwira ngo ushobora gukora imibonano mpuza bitsina uhagaze ntago atwara ngo atwarinde bazamubwira ngo yamakuru yo twize kuvuga ngo wikoze rimwe ngo ntago itusama na bamwe mu bahungu bazi kwirya we n'umukobwa rimwe utamuterinda yego ibyo byose rero ndetse n'ingimbi ahubwo ashobora kukubwira ngo mbere ko ushobora kumenya ko uzaba umugabo ni ngombwa kuzatestinga uzagerageza ibintu ukabikoraho ariko ni amakuru mabapfuye kandi ibyo bintu bimubwiye cyangwa se yawe nayo makuru mabi akajya kuri social media agasanga hari influence nyinshi z'ibyo bintu arabikora so rero twe duhagura iki cyarimwe nzira ya makobwa tugamije kwigisha ariko nayo tukakumanga ku babyeyi ndetse n'imiryango itareta cyangwa se n'amadini ababyeyi mwebwe mudukurikiye muri gukora iki kugira ngo izo ngaruka dufatikanye kuzirwanya ndetse tunagabanure icyo kibazo gihari kinda ziterwa abangavu muganiriza abana banyu byari yego turi mu gihe ikiguzi cy'ubuzima kiri hejuru ababyeyi bari gushakisha umunsi ku munsi ariko suribuka ko hirya yo gushaka ibirayi by'umwana hirya yo guhangana minerivare ye hirya yo gushakisha imyambaro yambara ntabwo bihagije akenshi ababyeyi bageze ahangaha itaba ngo birahagije ngo nakoze ibyo nagombaga gukora twakoze ntabwo tutagize ariko bakenera igice cy'amarangamutima kandi niho abana bakeneye ababyeyi babo ukeneye kuganira no kumwereka ubuzima bwe ko mwibuke ko mujya gupanga kumubyara cyangwa kumuzana ku isi umwana ntabwo yari ahari ntabwo yaje ntagaza amakuru nta muntu ugomba kuba amakuru wundi atari mwebwe mwamuzanyeho rero icyo nicyo cyo kwigisha nayo tukamenyekanisha n'igihe tugezemo tugeze mu gihe abana bashobora kujya kugira ku ishuri akabibwira gakeya bagamije kubona amanota ariko bakeneye kubiyamo nk'ubuzima bwabo bakamenya amakuru yuzuye mu madini n'amatorero dukora umurimo ukomeye cyane mu madini n'amatorero kandi rwose turabafatanya abikorwa ba leta beza bateza imbere igihugu ndetse no gukumira ibibazo birimo wenda nk'umutekano muke kuba abaturage bashyamirana mbese iyo hajemo ikintu kitwa idini n'itorero biroroha cyane kuba abaturage bagenda ku murongo mwiza ariko igice kijyanye n'ubuzima bw'imyororokere twarasigaye cyane twaratakaye ni ngombwa ko amadini duhagurukira icyarimwe tukabivugaho twigisha urahari rw'inzira y'amakobwa rero twe aho ngaho turahari igihe cyose yaba umuryango utari uwa leta yaba idini cyangwa itorero yaba mu bigo by'amashuri yaba ku murenge yaba meya runaka uri kutwumva twafatikanya tukabwira twigisha abangavu n'ingimbi ndetse n'ababyeyi tukica tukaganira tugasasa inzobe tukareba hakorwa iki urakoze cyane nyemerera ncisha amaso muri message nk'ebyiri dukomeza n'ikiganiro cyacu kugira ngo tugende twumva n'ibyo abandi bagenda batubwira ati nitwa Kanyeshyamba Innocent mvuka Nyaruguru ikiganiro mwatugejejeho ni cyiza nge nabayeho nabi sinzi ni foto ya mama murakoze izi ni ingaruka yego yabayeho nabi ntazi ni foto y'uwamubyaye biri muri zangaruka yego ati murakoze cyane ngiye byarangoye iwacu baranyirukanye none ndibana umugabo unsabye ndamuha kugira ngo mbone uko ndamuka ni cya kibazo kiri mu ngaruka z'abana b'abakobwa batwara inda zitateganyijwe barangiza bakajya gutangira ubuzima bwa ghetto kandi bakajya mumva ko ari ibintu byoroshye azabishobora ariko yagerayo nibwo yabafite impamba nke yimwinjijeyo ya mpamba ikagera igakira igashira wa muntu wese aragenda mu profita kubera ko afite makobwa kubera yuko ashaka imyenda ngagitsina ye ashaka kumwishimisha agenda mu profita nabona umwana arwaye amuprofitire mu burwayi bw'umwana nabona umwana ashonje nta mubyeyi unezezwa no kubona umwana washonje kubw'ibyo rero n'ababyeyi bafite akazi kenshi akazi ka mbere bafite
nukubanza kwita. Niko kuri turacyari mu kiganiro tuganire ku buzima bw'imyororokere, akaba ari ikiganiro kurikirana hano kuri Radio Flash buri cyumweru kuva ku isaha y'isasaba n'igice. Ndi kumwe na Daniel. Daniel tuke ko muri studio za Radio Flash FM ngira ngo mbise ziriya message. Yego, nari nifuje kuba twagira icyo tuvugaho nk'uriya muvandimwe wo mu karere ka Nyaruguru yatubwiye ko yavutse nta na mama wabonye. Bo birashoboka wena ntasobanuye neza uburyo yavutsemo, ariko mu ngaruka twavuze nk'umuryango wibuke ko nimba umugabo umwe ashatse yaterinda n'abantu batatu ku munsi cyane 10 abishoboye. Aba bana rero turi kwibaza societe bari kuvukiramo bazitwa abandi, bazaba abandi, bazagira iyi identification cyangwa se irangamimere yabo imeze ite? Reka mbwire ikintu kibabaje Fani, wari uzi ko ubu hari ababyeyi aba bana tuvuga baba baratewe inda zidateguwe mu irangamimerere aba ari we yiyandikishije umwana we wenyine cyane benshi umwana ntase agira benshi rwose. So uhita ureba rero ndatekereza ko iyo shusho yo muvandimwe nayo ishobora kwimeza nk'uko nguko hariho nabiyandikiye abanyirakuru yego cyane akavuka akisanga ntanu ahagaze. Rero ni ibi turi kuvuga ni bimwe bizaga bigomba kugabanya izo ngaruka. Namwe mutekereze uyu mwana azavuka yitwa uwande. Ese uyu mugabo dukurikiye iyo ugiye gutenda kwangiza umwana w'umwangavu cyangwa se n'urubyiruko muri rusange umwicira ejo hazaza? Mama, abo bana witeguye ko uzabavanganya n'aba ufite ibisezerano bizagenda gute? Ayo makimbirane se yo mu muryango, ubwo burenganzira se ku mitungo, iyo mibereho ye se akwiriye nk'umwana? Kuko umwana wavutse aba ari umwana nyine na leta iramwemera bo wa leta, ayo mashuri se azahirwa nande? Dani, ukiri aho ngaho turimo turavugira abangavu ndetse n'ingimbi, turimo turanarebera hamwe izangorane bya bibazo by'ingutu babana n'abakobwa bahura nabyo igihe amaze gutwara inda harimo no kubyara umwana. Yabona Kigali byanze nk'uyu twumvaga mu butumwa atubwira yuko byamaze kwanga afata umwana ajya kwa nyina agezeho nyina nawe aramwirukana. Burya ya souffrance wa mwanga avahura nayo n'umwana twite mu ndi mugeraho. Umvise n'uyu mudamu umukobwa waduhaga ubuhamya bw'uko umwana we akantu kose kavuzwe, imitsi mu maso irarega. Kubera iki? Hari ubuzima mama we yabayemo yisanzemo kandi abwisa nk'amadafite igisubizo cyabo. Ndifuza ko navuga kuri wa mwana w'umukobwa watubwiye yuko yirukanwe mu muryango akaza gutangira ubuzima bw'ikigali bwa ghetto. Yego. Ariko nubundi yahagera ubuzima bukanga uje wese akabamuha. Mbo birababaje kandi biteye agahinda n'umuntu wese wabyumva. Ntabwo ari ikintu twavuga ko kitakora ku marangamutima ya buri muntu wese. Gusa ikiba cyarabayeho ababyeyi nabasaba ko bajya bagira impuhwe mbere yo kwirukana umwana ukabanza ugatekereza. Byo aba yari umubyeyi koko uvuga ati nakoze ibishoboka byose naramwigishije ndamuhana arananira atwarinda mu maso yanjye, wenda wowe ibyo nabikoze nawe hari ukuntu ushobora guhuriza hamwe nawe nubwo na kwirukana umuntu cyangwa kumenesha umuntu atari byo. Ariko wa mubyeyi mbere yuko wohera uwo mwana cyangwa se umwirukana mu rugo, yego, wabanje kumuganiriza mama mbere yuko wamuhannye ajyayo cyangwa wamuhannye avayo? Wamuhannye ubonye ari uko inda yakuze ari kujya kwa muganga atangiye kuruka cyangwa wabimubwemberera byanga? Rero ni uko mu rusyo dukuma n'ingasire cyane nawe wambyeye ababyeyi nawe nibikwita agashyiba rero yisure mu mitima yawe rero n'iki bakoze we mu papa we mu mama wakoze iki? Kuri uwo mwana rero nawe ubuzima bucanze akavuga ngo reka njye Kigali njye gushakisha. Mu by'ukuri birababaza. Icya mbere arareba umwana aronka amashereka kwihe akuye he koko ararya ati kandi abenshi bari abantu bari babateye inda ahita mwikata akayigendera akenshi arakubwira ati ntabwo ari igihe twaryamanye ngenyine. Yego, ubuzima bugatangira kuba bubi. Wibuke ko ingaruka zikomeza zibaho cyane cyane binagenda yaba kuri we n'umwana yabyaye ariko nko kuri we hari nabo twamaze kubona ko basiga bangijwe inyandangagitsina cyangwa se banduje indwara zidakira cyane na sida cyangwa n'izindi ndwara zanduye mu myandangagitsina cyane. Ibyo rero ni ibintu bibaje cyane. Uwo mwana rero hari nakubwira ngo nawe ufate ubuzima bwawe nk'ubwawe
kuko amagara bavuga ko yatereye hejuru muri mwe asamaye n'undagasamaye nibyo koko uwo mubyeyi yarakwirukanye ariko nawe sama amagara yawe kandi wongere ugere ko gusamaye uwawe hari abana bagiye babyara gutyo ariko bose ntago bahise bajya mu buzima bubi bose ntago bahise bajya kwiyandarika ngo bigurisha cyangwa bicuruze rero uwo muvandimwe tubambira ngo nagarukiraho ngaho ubuzima buracyashoboka haracyari inshuti n'imiryango kandi na leta iyikora ishoka byose igerageza ishoka byose kwita kuri aba bana ariko nabo banigishwa kwirinda kwisubiramo natwe inzira makobwa nibyo tuvuga aho waguye urahazi ubuzima babayemo igira ku bintu byakubayeho igira ku mateka yawe yahise ku mateka yahise mabi waciyemo ariko nibigusunikire gukomeza wishora mu ngeso mbi cyangwa wiyangiza urakoze cyane Dani nkaba nakubaza ikindi kibazo cy'amatsiko Kavuga noneho ni izihe ngorane rusange riri kubana babyaye batabiteganyije ubu bwabo n'abana babo ndifuza ko winjira muri za ngorane akaba arizo tuvugira hano na wa mubyeyi ubyumvise yarafite gahunda yo gufata umwana yabyaye akamwohera nawe yumve ko hari ngorane hari igikombe gikomeye agiye kunyweraho ingorane rusange rero zihari nuko bari abana bose aho bava bakagira ikita rusange babahurijeho bafite ibikomere ibikomere ku buryo ushobora no kumubwira ngo ese uzakora umuryango mu byukuri nawe ubimubajije ububona ubuzima bwa kubwira ntagashobora kugira ngo nzakora umuryango cyangwa se sinzakora aba yari yakiratuje ntabwo bazi kizakurikira ntabwo bazi ese umuntu uzaza azaza nyita ko ndi umugore azanyita ko ndi umukobwa cyangwa se n'uwo musore asa ndi umugabo ndi umusore ndi iki ukomoje gato cyane kubikomere Dani bise nifuza kuba nakubaza aho nibyo babifitanye isano n'aba basore tubona hanze batsiratije ko batazashaka abagore bitewe n'iki hari uvuka muri wa muryango hariho nukomoka kuri wa mubyeyi watereranwe hariho nukomoka mu muryango afite amakuru yabo byabayeho kavuga ati nange rero nta mugore nzashaka niba ari kuri yabigenda nge rwose kira birasinza bikora Hori bya bifitanye isano. Yego, bigira ni isano rinini cyane ahubwo ndetse bikaba n'uruhererekane. Hari nk'umukobwa umwe n'umudamu nawe yatwifuje ko azabana natwe mu kiganiro nk'iki ngiki. We mama we yagize ibyago, reka mvuge ko ari ibyago kuko mu byukuri umwana w'imyaka 15 yatwaye inda yari ibyago. Aramubyara, amubyara atateganyijwe. Icyo gihe rero uwo mubyeyi yahuye n'ibibazo byinshi cyane harimo no kumeneshwa ariko uwo mwana akura ikintu kibemaritse mu mutwe we nuko yakuze yirinda umuntu wese umuhungu wese yaba ku ishuri yaba muri sosiyete bisanzwe yaba ku rusengero aho yasengeye yabonaga umwana w'umuhungu wese cyangwa umugabo wese nk'ikintu kibi cyangwa ikizira yakuze yirinda umuntu wese kuko bamubwiraga ko yavutse ari kinyendaro ayo ijambo ribi cyane yego kandi nawe nareba n'abazabyara ari kinyendaro kandi abwirwa ko umusore cyangwa umugabo ari ushobora gutuma ibyozo byose bibaho yagiye gushaka nuko ngo yasengaga niko yatubwiye mbese byasabye imbaraga zikomeye cyane kugira ngo yemere ko agiye gushinga umuryango nyine akaba umugore akahura n'umugabo batabyaye batabyaye mu buryo budateganyijwe rero bifitanye isano n'ibikomere nk'ibyo ngibyo aho umuntu ashobora gufata icyemezo burundu akavuga ngo sinzashaka cyangwa se umukobwa bati njyaye nguyu nzaho ubuzima bwanjye bwose ntabwo nifuza kuzongera guhura n'umugabo ukundi rero abadukurikiye n'aho kureba bagatekereza akabaye se tuzakomeza mwibi mujyo w'ibibazo ese umuryango w'ejo hazaza bizagenda gute igihugu se ko turi guhangana n'ubwiyongere bw'abaturage ko turi guhura n'ingaruka z'abana batamashuri erega igihugu kiracyakeneye abanyabwenge kiracyakeneye abantu bazagira umuryango mwiza yego rero dukwiye kubitekereza ku mpande zombi twese tugahagurukira icyarimwe urakoze cyane usubije neza cyane kide kubwira n'ibikomere ndagira ngo mbwire ababyeyi badukurikiye muri aka kanya yuko nubwo wa mwana yagerwaho na kakaga aho kugira ngo urebe cyane intege nke yagize ni na byiza y'ukureba ku ntege nkeya zawe wagize muri kwa kumuteganyiriza hazaza nkanakubwira ni kandi ni ingenzi kugira ngo urebe ingaruka wa mwana azacamo igihe azaba ari wenyine yibaza ibibazo adafitiye igisubizo kandi nkakubwira yuko ugomba no kureba cyane ku hazaza
ahazaza he naho ni ingenzi. Byiza Dani tubwira akantu gato kakuri ku mutima n'usoza na mama Mignon ashireha kandi ubundi dusoze. Yego murakoze cyane kandi nanjye nshimiye rwose umubyeyi mama Mignon ko abisobanuye neza ibintu byinshi kandi nabadukurikiye turabashimiye, ariko tuvuga ngo njyewe ndashyigikira ko twagurukira icyarimwe buri wese waba umusore waba umwangavu waba ingimbi waba umusaza waba umukecuru waba uru ufite uru rwego rukomeye ibi bintu birakureba utarabyaye yarabyawe kandi utarabyara azabyara cyangwa se azahura n'umuryango mubwo buryo duhagurukire rimwe tunga ngo ubuzima bw'abangavu n'ingimbi kugira ngo uzabwo imyorokere bwa buzagende neza. Avuga ngo rero dusoza abantu bakeneye kubana natwe mu nzira y'amakubwa batwandikiye kuri 0814 16 58 47 social media zose ni inzira y'amakubwa haba Instagram, Facebook nubwo buhanya bwose bugiye buriho, ndetse n'abashaka kutwandikira bari hanze bandikemo inzira y'amakubwa @gmail.com turabana, bityo duhagurukira icyarimwe. Murakoze cyane. Urakoze cyane mama Mignon yagira karenzaho. Yego murakoze cyane. Ndumva nezerewe cyane kuko ibi bintu bimpora ku mutima kandi ni ibintu bihora bibabaza umutima wanjye bitewe nabo ngenda mbona n'abana b'abakobwa ngenda mbona n'ubuzima babayemo nuko nabo babyaye ukuntu batereranwa. Ikintu navuga nongera kuri icyo ndasaba ababyeyi abona umwana we yahuye n'icyo kintu n'icyo yakubitanye nuko yatwaye inda hanyuma bagafata umwanzuro wo kuvuga ngo uriya waguteye inda azarinda apfata abonye umwana, umwana agakura nta miryango azi yahavuka. Nabasaba nkavuga ngo niba umwana yahuye n'icyo kibazo yaguye muri icyo ntabwo bivuze ko na wa wundi abyaye agomba kugwa aba kuba victime y'ibyo ngibyo. Nabasaba ngo ababyeyi bakora icyo kintu agafata wa mwana agakura atazi se akajya ahora agenda abaza ngo papa ninde waho bakuye wese akamwita papa, nababwira ngo nibagerageze nkuko iyi nzira y'amakobwa ibivuga cyangwa se abantu bahagurukiye gushyiraho uyu muryango ni ukuri Imana ibaha umugisha. Birakwiye ko twese duhagurukira kimwe nabo babyeyi niba ugize ibyago reka mbyite ibyago cyangwa se uhuye nako kaga uwo mwana wagatwara inda wihita ufatirana ngo na wa wundi uvutse nawe ahure n'igikomere ahubwo rwana ntacyo niba uwo muntu nta kintu yamumariye wamuteye inda ariko umwana agira uburenganzira bwo kumenya havuka wowe kimumarire kimumarire amenye havuka kuko impamvu ibyo bikomere byose beruho biba ababyeyi baro barabigiramo uruhare. Navuga rero mbasaba turo dusoza mbinginga mbahendahenda bagerageze niba ibyo bintu bibabayeho nabo bashyiremo uruhare rwo gukomeretsa abo bana bavutse cyangwa se ngo baba bariho bakeneye bavuga ati n'ubundi wakinyendarowe n'ubundi ntacyo uzimarira ayo magambo bayareka iyo magambo akomeretsa akomeretsa uwo n'umwana nk'abandi yavutse mu mugambi w'Imana. Imana yari yamutekerejeho nubwo umubyeyi watamutekerejeho ariko Imana yo yamutekerejeho. Navuga ngo tugabanye ababyeyi badukurikiye bari hirya no hino badufashe babigire mu hare n'aba baturanye ntibakabone umwana yiruka ngo abwe ngo ni cyakinyendaro cyo kwa runaka. Ayo magambo mabi bayagabanye bayareke ahubwo bamukunde kuko nawe akeneye gukundwa. Murakoze cyane. Murakoze cyane mama Mignon, murakoze cyane Dani. Shimira abantu bose babanye natwe muri iki kiganiro mbibutse yuko ari akagaruka ne buri cyumweru kuva ku isaha y'isasaba n'igice ntukajya ucikwa n'iki kiganiro. Reka nshimire mwe mwese mwafashe umwanya abanditse message ndabashimiye n'abatwumvise bacecetse ndabashimiye ariko n'abafashe umwanzuro ndetse n'icyemezo kidasubira inyuma cyo kuba hafi n'ababangavu n'ingimbi nabo ndabashimiye. Ndiyo nitwa Fanny Mutoni Wase mukomeze munogerwe na gahunda za Radio Flash FM.